njyewe nago navuga ko rezultari mbi kuko bitewe nuko twari twasuye ekipe ku kibuga cyayo kibuga kitari na cyiza cyane so match rero byatugoye gukina ku kibuga ewana kibuga giteye ubwoba ntago ari kibuga kabisa ari bavuga ko ari kibuga wa kubonera amanota uko nguko bishatse ngira ngo na tactico mu mwabonye twakinye ntago twatuzaho ngo dukine umupira ko nibyakunze no gukina imipira miremire imipira yo kurwana nta kindi kabisa kuri njye rero kuba mbonye inota rimwe hano naryo niryo gushimira Imana babikoze cyane kuko twagerageje kumva ko tutakomba kwinjizwa mu gitego mu izamu ryacu ariko ngira ngo nawe kazi tubonye ku minota ya nyuma aya ni ikivuga nyine kuko umukinnyi ne ni wa murenganya ari kurwana no gukina baro ananyerera baro yite ifashwe mu mazi so nago byari byoroshye rero ariko bagerageje barwanye kuko icyo nabasabye nta kindi nabasabye kugira umutima uhangana umutima wo kurwana aggressive nicyo nabasabye cyonyine gusa kandi cyo bakoresheje babasha kubona ibintu tari vraiment komisifurire nacyo navuga badusifuriye neza nta kibazo barufitaje ifitanye igeze igira kabisa bagerageje gushyira imatch neza cyane kandi byagenze neza yani imatch turi mu rugo ni imatch tugomba kwitegura neza cyane icyishakaho n'amanota atatu kuko ni imatch yo mu rugo kandi tujye kwitegura neza cyane.